Hari umuntu umwe ndi kubona wakoze ibyaha, Imana iri kumunyereka. Haleluya, amen. Tugiye kumusengera. Ugera hano wowe mu gitondo wibye mama ikijumba. Haleluya, amen. Urabyemera? Umwana tugiye kumurambikaho ibiganza. Mwese murambikeho ibiganza. Haleluya, amen. Imana yagukijije ntabwo uzongera kwiba mu izina rya Yesu. Izina nyoko yakubyaye. Ntuzongere kwiba ikijumba wa mwana we. Tugiye kuririmba indirimbo ya 40 yo mu gakiza. Yego. Haleluya, amen. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Mwese agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Amen. Dufite umushyitsi mukuru ariwe pasiteri, agiye kutwigisha muri aka kanya. Haleluya, amen. Bajya mwese muhaguruke twakire pasiteri wacu mukuru atambuka muririmba, tumwakira ya ndirimbo twateguye. Nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we. Haleluya, amen. Haleluya, amen, amen, amen. Okay, murakoze cyane. Nicyo twiga ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye kwiga turarisanga mu gitabo cyanjye niyandikiye umurongo wa mbere. Ubwo bwari ku munsi wa mbere w'icyumweru, bari bateraniye bose bagiye ku ndege, bagiye gushaka akazi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngo nuko baragenda bose bagezeyo n'ibikoresho byabo, bategereje yuko baza kubona akazi. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Okay, murakoze cyane. Nuko baragenda begera imbere gatoya ku nzu yari itaruzura hafi aho ya etaje, bazamuraga bakiri kuyitangira mu mafondasiyo. Bose batera rimwe ati bosi dushaka akazi. Amen. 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 Ngo nuko bose maze bosi wabo abaha akazi. Umwe amuha akazi ko guponda umucanga na beto, undi amuha abo kujya kuzana kokasi. Amen. Amen. Nuko undi amutuma kuvoma amazi yari ari hafi aho, batangira kuvanga beto na sima. Amen. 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 Ngo nuko bose bazana amakara yabo batangira gushyiramo sima bajya guhereza abafundi. Amen. Amen. Ngo nuko bose uko bari bateraniye hamwe ku musozi wa Yerusalemu, bose Yohana Umubatiza arabegera arababwira ati ubwo mwese muhuje umutima mukaba mwaje kunshaka, ndaza kubegera mbakize. Amen. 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 Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hano hagiye kuboneka igitangaza cy'Imana. Haleluya. Amen. Wewe waraye ukoze iki? Ndimo ndabibona. Ndimo ndabibona. Wowe hejuru. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Iki ni igisambo. Ego. Haleluya. Amen. Muriteguye kugitera amabuye. Izina rya Yesu. kibabarira. Ninde yitera amabuye? Ugitera amabuye ninde utunganye? Mwegere imbere nimurebe. Okay, ngwino hano imbere wowe. Amen. Uyu ni umukozi w'Imana. Haleluya. Haleluya. Uyu nguyu Imana yaraje imucamo kugira ngo abwize kiriya gisambo kijye kwiba. Haleluya. Haleluya. Ngo nuko birangije Imana imanukira muri mukozi w'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ariko tukiri aho ngaho gatoya, kubwo kwizera ufite ubonye akazi. Ejo mu gitondo urazindukana igitiyo n'igikarayi n'ipiki. Hari ahantu uzacukura umusingi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari umuntu ufite ikibazo? Ninde? Egera hejuru uvuge ikibazo cyawe. Pastor, ujya Yohana wavuze atuye he? Urya Yohana navuze ni intumwa y'Imana yavuye mu ijuru. None se bari abayede bo bakomoka he baturuka? Bari abayede ni ibikoresho Imana yaremye bibaho ari uko byakoze akazi. None se wewe wabonekeye gute ko yabona akazi? Akazi ngewe Imana irazikancamo n'umukozi wayo kuko urabibona. Sawa, murakoze. Nuko urakoze cyane mwigishwa. Haleluya. Amen. Tugiye gusoreza ku karirimbo kamwe. Muri tayari? Amen. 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 Muhaguruke. Nzakagendana, nzakagendana, agakiza k'Imana we, nzakagendana, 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 agakiza k'Imana we, nzakagendana. Amen. Amen. Buri muntu wese nasubize mugenzi we amwifuriza amahoro ya Kristo. Sawa sawa, murakoze. Mwakoze kwitabira, murakoze cyane. Amahoro ya Kristo.